uzi ibintu bintu twishizemo twagiye mu bintu tutazi uzi ko bangiye kunsaba noneho bansabye umukobwa wanjye arenge urabizi ko nabahaye buri kimwe cyose ndabizi umuhungu wanjye mpfa naramuhaye mbahereza ibyo bashaka byose mbahereza iminja mbahereza iki cyose noneho ngo bageze ku mukobwa wanjye barashaka arenge gukandi cyangwa bikunda none ndabigenza ute Sharera kambwire ibi bintu kubyinjiramo umva ni simple baby sibyo ariko kubisohokamo umva birakaze sinzi pe gusa nanumva mbwire katuze gushaka uburyo tuza kongera kubavugisha twumve niba babyemera bakatubwira ikindi kintu twakora ariko umwana wacu ni bamujyana ariko ubwo nyine birasaba ngo ngume hano sina okay wow hari ikibazo se nta kibazo rwose wagize hano bari bawe nta kibazo okay nari beka nzema amagarika agatipe nyine nkabwire ko ntagitaye sibyo ikibazo nari agahitamo n'intwaro yakoresha ipfundo we ipfundo ry'ubu we ipfundo ry'ubuzima Saro garukana tena ndabaga ku ishuri Nozi ngenda cyo kushiri wishyura amafaranga yo kurya icyo mbere na amafaranga y'amasani wishyuye nta n'ibyo kurya wishyuye school feeding sara yishyuye ako Salomo none nimba ndarishyuye ndakunda ko wajya kucyuka cengera ukinjira ukajya ngira pabwo reka nze nkubwize n'ukuri banyiruka Nishobora kwirukana iki noneho je narindi mu ishuri saa sita zigeze bahita bansohora baransohora nyine kuko utishyuye rero bari bansohoye mbonye ukuntu bari bagiye kurya ibiryo byiza ndavuga reka ntabwo byavamo nyine mbona urwana rufite isahani ndukubita box ndayika njyawe ujya kuruhura ariko Yesu koko so ndi wavuye hano uri ibijumba mu gitondo ibijumba sinibirya kandi njya kwirebera hakiza Saro ndurengaho Saro mva mubwire nawe ugiye kumena ngakiza Salomo nasi garukana nawe ugiye kwigira ngakiza ngiye kubura imvura mbura n'ubeta koko Salomo Aunty akanshaka kugusaba. agaki Ese Aunty waza bwiye mama akagenda agasabira mupenzi imbabazi ko tuzamuhana ari hari. mupenzi ari he Yewe mbonye wombwira ubundi ubona mama mumeze ki akora Aunty sibyo uramureka urumva rekana n'ibibazo bye aho ko njyewe nyine
umva nyine iyi life style yabayemo anti ndayikunda siko uyikunda nanjye nyine mba numva nshaka kuzaba nkawe ku myaka yanjye nyine gutyo mbona mfite akagato kanjye ndi izi nyine shano n'uburyo wambara ndabikunda mbese nyine uburyo umeze nyine ase anti ni irihe banga nyine ukoresha kugira umeze gutya basi nanjye mbwira kugira nanjye byabikora urumva bikeneye cyane n'ukuri ndabikunda bura ubazi ko umuryango wacu uzi ko n'umukunda bura iyo uri hano nyine hano mu rugo mba numva mfite amahoro mana aho kumbwira kambwira sibyo banza ukuri kura wige ukore cyane ibyo ngibyo nibyo bizatuma ubigeraho sibyo ubu buzima ni struggle ntukabona umuntu ngo wifuze uburyo abayemo kuko uko umubona hari igihe hari ukuntu nyine aba ameze kutari kuri iyo umubona agenda ushatse kumbwira ko ubayeho nabi wenda ntabwo mbayeho nabi ariko suzi icyatumye ngera kuri bifite uzakure wige nyine umere neza ukore cyane ubone n'akazi keza sibyo ibyo nibyo bizatuma rero uba nk'uko nanjye se anti ibyo bituma nyine umera gutya njye nshaka nyine ibanga nyine ni akazi sibyo ni akazi amubwire sibyo hari gahunda mfitanye na mama wawe reka tuyikore nirangira ndahita nawe ariko n'ubundi tuzagumya tuvugane ko sibyo oya tuzavugana shawuse tanti wawe oya tuzavugana sibyo ubu tanti umbwiye iki koko shaka mubwire Rusi ni ubwa mbere tugiye guhura na Soko tunagira ubwoba bungana kuriya umva se wewe nanjye umva ndabyibutse ni gutya batwaye amafaranga mu penzi ni gutya nayo mfite ubwoba ese we wamuganye mu penzi byagenze gute kutambwiye kuriya ubwenge bwe n'ibitekerezo by'ingaraho bimanitse none ubashyikiwe bangize ahangaha umama ngo umupenzi wamase umupenzi wamusize hehe umva nabonye banzengereje umva ndabwira ati namujyanye iwawa kubera ko kunaniye ahubwo njye nibaza umunsi umwe yasere hano muri karitsiye bakamubona nibaza ukuntu bizangendekera cyo ni ikibazo aha komeza urwaye n'urwawe nanjye ndwaye n'urwanjye kuko ndumva ari danje sibyo anti wamuzanira iki nshange ntacyo sheri ikomereze umva ibyo nakubwira sibyo duhamagara Isuku uko bimeze ikibazo kakikire kamunyonyori vumitaka kuki mumpamagaje hano
ubuzima ni intambara buri wese afite uko ayirwana agahitamo n'intwaro yakoresha ipfundo we ipfundo ipfundo ry'ubuzima ipfundo we ipfundo ipfundo ry'ubuzima